Uri single? Aya. Mfite boyfriend. Ufite boyfriend? Ah, uri single. Uburyo ubivuze. Umuntu uri single. Oh yeah. Tuba uri single, turebe ikiganza cyawe. Simbona uri single n'ubundi simbona ntakintu kiriho. Simbona bigaragarira ku kiganza. Ese simbona ntakintu kiriho nyine. Mu mutima wanjye. Impeta iri mu mutima? Okay, reka nkwire. Hari ukuntu ujya wuzuza nko kuri CV, si byo? Ukandika ugiye nko gusaba akazi. Kuri CV rero wandikaho gute marital status. Nandika ko ndi single kuko ntabwo. Urumva rero kuri single. No. Urabona amanota angahe mu gutereka? Urabona amanota angahe mu gutereka? Ku icumi ntabwo icumi ku icumi pe kubera iki turabizi wowe ntabwo nabyiyumvishaga ko ari uko byagenda The Choice Live. Alright guys, reka nongere mbasuse kandi mbahe ikaze mwahisemo kubana natwe kuri The Choice Live kabiri nge DJ Mubera umuhungu cyane. Ako se ibintu ndimo ndagenda mbaha muri iyi minsi murimo murabibona cyangwa n'ibimwe byanyu mwambwiye ko mukumbuye prank zanjye mwambwiye ko mwarimo nkumbuye mu kibuga nongeye nagarutse noneho naje nje ndabazi gake gake bakubitira convention tumanuka mu kabuga ka musha tubakubita ibintu by'imiriro gusa ejo bundi ngira mwarabibonye ko nayo ndimo ntereta umwana nkahita muta muri yombi cyane uyu munsi rero noneho ngiye gutereta bya nyabyo pana biriya biriya bintu by'uburayi by'uburaya ntabwo ari sawa noneho ngiye kureba ukuntu natereta umwana ndebe ko nanjye namwemeza ndebe ariko namwe muze kumpa amanota gahunda ni ku icumi tuzadukorera ku icumi muze kumpa amanota muri section comment mumbwire bati umusaza hariya nawe uba wakotoye ntabwo ari uko nguko abandi bajene batereta ndebe ko nanjye nafatisha umwana nkamukuraho ubunamba mukureho ubunamba right gumana natwe rero ni The Choice Live nge ndacyari Jay Mubera we ntugikure The Choice Live. Hello. Amakuru. Ni meza. Ameze neza. Ameze neza. Utuye hano hafi? Cyane ni hano hirya. Ko wari uhagaze hano se nari nje kwifata ifoto hano hari ifoto nziza uje kwifotoza uje gufata utwo gutwika cyane aha niho mwifotoreza se abantu bose bo muri karitsiye iyo ntabwo ari bose biterwa n'aho umuntu abona nyine hari ifoto nziza hano niho mbona hari ifoto nziza nkunda kwifotoreza hariya witwa Nadima irindi Ariete Ariete Nadima izina ry'iki izina ry'iri pagani uko nyakubwiye niko ameze nta zina rindi ugira ari wenda ry'ikinyarwanda nayo yonyine Nadima Ariete ubwo Nadima bivuga iki ubwo byasaba kujya kubaza kuri Google se wowe ntago uzi igisobanuro cy'izina ryawe bizakuzindure nyine wowe kubimenya nyine niyo mpamvu nari nkubajije ndavuga Nadima Ariete wenda ndabyumva ko ari igifaransa Nadima ushobora kuba ari icyarabu bayi icyarabu bisobanuye izo uri umwarabu ntabwo ndi umwarabu ndi umunyarwanda full cyangwa umetisi ko ndabona uburyo umeze inzobe yawe n'ibiki ababyeyi bawe bose ni abanyarwanda cyane none se mubibona Nadima bivuga iki sinakubwiye ntabwo wasanga nanjye ntanabizi Okay, Nadima, icyumweru cyawe kiba kimeze gute se niba atazi icyumweru cyanjye kimeze neza ndavuga icyumweru cyawe kiba gipanze gute hano kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere uza kwifotoza icyumweru cyawe kiba gipanze gute biterwa na gahunda mfite hari igihe mba mfite gahunda yo gusohoka hari igihe mba mfite gahunda yo kujya mu kazi ni ryari uba ufite umwanya se wenda nk'uyu munsi mbafite umwanya ni ukuvuga ngo umuntu yagukenera yagufatisha uyu munsi nk'uyu munsi ku kindi gihe ariko nk'uyu munsi aribyo turi kuwa kangahe uyu munsi ni kuwa gatatu kuwa gatatu nibwo uba ufite day off
utuye hano muri zikaritse no ya muri zikaritse ariko ko wambajije cyane nanjye niwaje kukubaza eh babita bande ko mbona muri kumbaza ibibazo byinshi cyane na mama eh yanjye nitwa Jay Mubera eh aho kubonye nyine hari ukuntu ubona kwabuga bahita babiri mwiza uteye neza sinzo bene nubona iri na tele itari ya indi ingurano yo muri iyi minsi serious ko muna se yarubwa mbere nkubonye muri zina kayitsi urahatuye cyangwa ntabwo ntuye muri zikaritsi utemberaga yine ubonye nyine ndavuga reka tumenyane niba nta kibazo abamenya burya ngo inshuti ikura ku nzira yego ni byiza kumenyana nawe Jay yeah nice to meet you too so ukora ibintu bya fashion uru modo gakeye yeah you look like umeze nyine agatayi kawe umeze nyine urabona ibintu bya modeling noneho mbyinjiremo cyane bya mbera byinjiremo cyane nyine let me ask you a favor wese gato turebe wow bintu byo nzari ndi byakubera cyane wow thank you hanyuma se nyuma amafoto nyuma yo kwifotoza uraze kujya he ndajya mu rugo kuko hari haraka anniversary mfite cyangwa gutegura yawe cyayo yego yanjye oh ufite anniversary uyu munsi ya oya ejo wow cyangwa kugenda nkayitegura kugira ngo izabe imeze neza happy birthday to you in advance Nana dutumira ariko natwe muri anniversary. Ya ni karibu ntago tubaheje. Yego. Aba to uri single? Oya. Mfite boyfriend. Ufite boyfriend? Ah, uri single. Uburyo ubivuze. Uri umuntu uri single. Oya. To uri single turebe ikiganza cyawe. Simbo nuri simbo n'ubundi simbo yacu. Simbo bigaragarira ku kiganza. Ese simbo nta kintu kiriho nyine. Mu mutima wanjye nze. Eh impeta iri mu mutima? Okay, reka mwire. Hari ukuntu ujya wuzuza nko kuri CV, sibyo? Ukandika ibyo ngo gusaba akazi, kuri CV rero wandika gute marital status. Nandika ko ntisinga kuko ntabwo. Uva rero kuri singo. Suri singo se? Okay, reka. Ntabwo mbyemeye neza. Ntabwo mbyemeye neza kandi ubyandikaho. Ubyandika se ubwo wasanga ari iminsi mike, usanga ari iby'iminsi mike. Ariko nyine right now uri singo. Waje kwifotoza wenyine kandi amafoto ya anniversaire se kandi mutazanye ntabwo ariko mvuga ko yaboneka kuko afite ukuntu ahuzemo ahuze ego eh byaragoranye Kigali ngo amafaranga yarabuze amafaranga yarabuze usubibona amafaranga njye nakuze namenye ubwenge natangiye kumenya ubwenge n'ubundi mvuga amafaranga yarabuze niba gihe azabibonekera z'imbizi amafaranga yarabuze ariko ntabwo ari cyane nka mbere yapfaga kuboneka ariko ubu biba bikoye mu gakeya urebye ntabwo bimeze kimwe ntabwo bimeze kimwe na mbere umukora ibijyanye n'iki ibanga akazi kawe nibonye ucuruza urumogi ibanga umuntu wese ucuruza urumogi aba afite ibanga ry'akazi ni nibyo bintu urumva ari ukuntu umuntu aba akora business abihisha business akayihisha ntabwo ari byo nkora ariko nyine akazi kanjye nyine ni ibanga ntabwo ari ngombwa ko nabivuga cyane cyane ko tutamenyeranye ubwa mbere nkubonye ariko twamenyanye se twabaye inshuti right ya nuko nyine njye mbyumva ubumvaga ko azi kaba ari ibanga ariko cyangwa uri umusirikare ukora mu nzego z'umutekano urumva byaba ari ibanga si byo ngibyo hari ukuntu abantu bakora mu nzego z'umutekano abantu bakora muri za CID bamaneko nyine akazi kabo kagomba kuba ari ibanga wasanga ari byo yego nibyo kandi nakubwiye ko ari ibanga ukomeza kubimpatiriza kandi ntabwo byaba ari byiza cyane
Oya kuri wamenyanye ba inshuti urumva deja twamaze kuba inshuti cyangwa ndi pasa muremure. Iyo twabaye inshuti ariko tuzagenda tunamenyana. Can I have your number? Thank you. Yeah, birumvikana Nadma. Izina ubonye ryanditse neza ubu. Nta kibazo uko byumva. Uko bikonyoze. Reka nandike ngo Nadma Queen, right? Okay. Shanga nandike ho Nadma. Edinde. Ariete. Uko bikonyoze nta kibazo. Izina rukundo urumva rukundo ni umukobwa mwiza nawe tuvuga. Reka mwita kazina. Bakara Queen kaba ka soundinga neza kuri wowe. Numva kabari keza ariko singombwa cyane. Wajya kugira ngo witandufiye umuntu. Kugira ngo witandufiye umuntu muhene uburyo cyo wamubonye hari ukuntu uzi ikintu bita coup de foudre. Coup de foudre. Wize mu cyongereza, right? Wize mu cyongereza bijya bigorana coup de foudre uzi ikintu bita crash. Kubona umuntu nyine ukamugirira crash. Nibyo akubaho. Yeah. Akubwira ko baho. Ubugoyemo njye rero nyine ni ibyo ngibyo mu gifaransa abantu twize kera mu gifaransa babyita coup de foudre nyine kubona umuntu ugahita umukija kwaje noneho nk'ubungubu tuganiriye nk'ukuntu ubaye uri umwana mwiza ntabwo uri nk'aba bakobwa bo muri iyi minsi bakomeza ibintu tubona amateka turatiri nibanzije no kurira urumva nta mpamvu rero can we be friends like real friends kwa bitutse nyine birenze aha ngaha nacyo bitwaye ariko byaterwa nuko twaba duhuza yego duhuza ubibite nk'uko mbonye se cyangwa se nange mbonye no ndavuga ubitse no ku mwanya tugumaze hano tuganira byibuze ubona uya kuba wahora n'umuntu gutya mugahita muhuza ntago hari igihe ushaka kuba undi munsi mwaka ukubita ugasanga uko ameze ntago ariko wamukeka ugasanga yabaye intare ibintu bira umuntu arahindwa iki hari n'abantu riga bagira ko batari ariko nyine byari ibyo byose kanya tumaze tuganira umuntu tugenda umumenya ukumva ibiganiro agira ukumva uburyo ki aganiramo ugahita uvuga ati twahuza cyangwa ntitwahuze nabyo nibyo njyewe nyine kuri konklasa nka hehe nta kibazo twaba inshuti pe kuko ndumva nta kibi twaye hari ikibazo nacyo. Okay, can I hug you? Yeah. Just a hug. Eh? Hug. Guhoberana te. Guhoberana se. Nta muntu twabaye inshuti. Abantu b'inshuti gusa barangwa no guhoberana se. Nyine guhoberana ni ikimenyetso cy'urukundo.
No. Ubwo turaza kureba ubutumwa turagohereza kuri momo sibyo okay thank you Right guys igira ngo rero mwabibonye mwabonye ukuntu umwana mpaye marota 10 ku 10 mu bintu bijyanye no gutereza se ibi bintu koko byo gutereza abasore bibaje mukisha kimwe akabyara bibana n'iziki ko nyemba nifatishirije umwana fast kahita nkubita 10 ku 10 Naduma rero mwabonye ukuntu umwana mufatishije ibi bintu mbigumemo cyangwa mbivemo nje kwiragirira inka cyangwa nje kwihingira ibijumba ni the choice live mukomeje gukurikiranira cyari wa muhungu wanyu JJ mubera umuhungu sana the choice live